Mugore w'inshinga amatwi. Ikindi hari abantu leta ntabwo Ni ukuri nimwihangane. Noneho mwebweho ikibazo kiba Unzi igice, unzi igice. Hari igihe nzagucurika, hari igihe nzagucurika ayo matwi nkayakurugushura akaresha nk'ay'urukwavu. Njya numva bavuga ngo afite n'umwana hanze. Ariko amabwire Ibiki se? ntabwo ari meza. Mbese ibyo Amabwire si ngibyo meza. ngiye ko numva Amabwire si ndabyumva, ariko meza. ntabwo Amabwire si Ugomba meza. kubyumva, kuko iyo nagiye mu kazi se ntiwirirwa mba ngenda nkufata gake. Iyo nagiye mu kazi wirirwa mu Oya, ngira umwana, ngira umwana. Reka nze muyoba, njye nkubwire, njye ndabyara, njye ndabyara. Uretse yuko njyewe iwacu, urumva, iwacu twebwe ubundi twikora mu mitana, tukagira ute, mbese uba urebye turi abahanga, turakubita, tugiye, inyundo zacu zihora zikwikiye, urumva? Ni ukuri twebwe yaba ku nzu yubatse ku rutare turayisakara, yaba yubatse ku mazi, aho ho niho harahakwira. Ubwo rero ibyo kumbwira ngo umuntu ngo njyewe ngo mfite ikibazo, ngo ntambyara, kandi njyewe mba narasakaye, ndi umufundi wujuje ibyangombwa, ntabwo njyewe umugore yansuzuguza. Oya, ariko mugomba kubahana. Reka reka. Mukajya kwa muganga. Wowe umva, umugabo wawe ugomba kumwubaha nk'umugabo, nawe akakubaha Ntako nk'uko ntagira muyobo, ntako ntagira. Ariko Nanjye maze kunanirwa pe. Ni ukuri Oya, urebye ni ibintu nkorera. ukwihangana. Ibintu byose ni ukwihangana. Kubaka urugo ni ukwihangana rwose. Noneho wowe rwose umva, mugabo, ndakuzura inyangamugayo. Njye Noneho nawe urabizi. Wowe Ninjye ukora umuganda. Ndabizi neza, no mu muganda rwose pe. Niyo mpamvu nanjye mba nabagendereye nk'abaturanyi. Ngo nabimenye se naguhe n'agatebe? Umugore ariko umugore utana uvuga ngo umushitsi reka muhe agatebe, uwo mugore we, wowe muyabo, nta nubwo wanabibona ngo ubigira n'icyo n'icyikengwe ko Nyine ni ukuvuga Ariko ngo icyo ni kibazo uko ntabwo nyine ubuzima wakibaza ariko sha. umujinya ni mubi. Umujinya ukoresha ibintu byinshi bibi, ariko ibyo ngibyo nta kibazo. Ahubwo ni ukuvuga ngo njyewe nimunyemerere nk'umuyobozi, munyemerere ko mugomba kujya kwa muganga, mukagenda mukisuzumisha, mukabanza mukareba hagati yanyu niba nta kibazo kirimo, nta ufite ikibazo, mwanabyara. Umugore wawe nawe akaheka nk'abandi babyeyi. None se njye namubujije kubyara? Mpora nikora mu mitanazi, ntako ntagira, ariko bikanyobera. Nibyo ndi kukubwira ngo muzagende, mugende kwa muganga murebe. We basi nambwire niba wenda muri salo hari inguni ntageramo, akaba ariyo atuma njyewe wenda ntabyara, abivuge, abivugira aha. Ahubwo tujye Nawe uri kwa umuyobozi. muganga, tugende. Iby'isi ntabwo byoroshye, wasanga n'ab'isi baratugendereye. Oya, oya. Shawe se wasanga byanashoboka, ab'iyi si se ntibagira konji nyine pe. Ni ugushaka umuti tukareba ko natwe twashaka nk'abandi bakobwa. Mwiriwe. Mwiriwe. Ahe, njye nanga abagabo batubahiriza gahunda. Fata umwana wawe, njye Kibaye kigomba ndakibaje gikwiye kubera. Ibyawe nanjye ntigendeye. Okay guys, ndagushimira cyane wowe ugejeje kuri uyu munota warebaga iyi video. Ndagushimira cyane. Niba iyi video yakunyuze, wakanda like, ugasharinga no ku nshuti zawe, hanyuma ukibuka no gukanda subscribe, ukaba unshigikiye by'umwihariko. Ndabizi neza murankunda, nanjye kandi ndabakunda, dufatanyije twagera kuri byinshi. Ngaho rero wandike muri comment utubwire ikibura muri iyi video, hanyuma unatubwire n'icyo twakongeramo. Ndagushimira cyane rero, tubonane muri video itaha.